ntabwo turi abacu ngo twigenge. Kuba umukristo hari icyo ugomba guhara. Ati nubwo inzoga tutazima turega inzoga ziraryoha. Yee. Nyuma mbwira abantu nanjye ntirega si nuko inzoga ziryoha cyangwa se zanabihaza nagira, ahubwo ye inzoga tubyemere nyuma zinaryoha cyangwa se tuzemere cyangwa tutanazemerewe, ahubwo mu byaha abantu bose babikora bumva biryoshye. Ibyaha abantu bose babikora biryoshye, n'usambana sambana yumva ko ari byiza. Nuwiba yaronse akaronka ibyo yaragiye kwiba akabona arabizanye, tageti yaragambiriye kugeraho akabona yagezeho aranezerwa, yumva yesheje umuhigo yaragambiriye kugeraho. Nuroga yagambiriye kuroga umuntu akabona umugambi we yawugezeho, akabona yaratekinitse birakunze aranamuhitanye cyangwa se aramurwaje aramuzambije cyangwa se amuhinduye umuntu w'umusazi ku musozi, nabyo biramunezeza. Mu byaha bigira uko biryo, ariko hitwa mu byaha nyine, ni mu byaha. Noneho icyo ngambiriye kugira ngo tuzige n'abantu ni ukugira ngo abantu bashe kumva gusobanukirwa neza impaka bagira ngo ese ngo umuntu anyweye gakeya. Ngaya amategeko yagombaga kugendera kuki ku munaziri. Noneho uwabasha kwibaza ubu bunaziri bwa kiriya gihe tutagendeye ku bacurika bibiri bakavuga ngo biriya bintu ngo byarebaga bariya ngo twe ntabwo bitureba, twebwe turakuramo isura yihe mu bunaziri nababwiye bw'igihe duhagazemo. Benshi iyo tugeze aha ngaha tugafata ubunaziri bwo mu isezerano rya kera tukabuza n'ubunaziri bwo mu isezerano rishya, benshi bagiye ndabatubaza nkange bagiye bambaza ibibazo ngo none se ngo niba uri kwigisha ku by'inzoga n'uko abantu bagombye kuzirinda n'uko bakwiye kubyitwaramo, ngo hariya ngo ikana yigarira ya ngo Yesu yakoze iki? Aho ngaho tuzahagera, kuko tugomba kuzigisha icyabaye hariya mu gitangaza nanababwire yuko nicyo gitangaza cya mbere Yesu yakoze, tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Nicyo gitangaza Yesu yakoze cya mbere cyo guhindura amazi divayi. Ariko tuzigisha nkeka ko ndetse ubutaha tuzatukigezemo, tuzigisha neza by'umwimerere n'iki cyabaye hariya hantu, byagenze bite, ese koko Yesu yahinduye amazi ayahindura inzoga? Shuti mwese abadukurikiraho muri hirya no hino ku isi, Imana iba umugisha. Ni ku Ihumure TV, turanezerewe ko twongeye kwicara hano kuri izi kamera kugira ngo twongere gutambutsa ubutumwa bwiza. Twifuje ko tuzajya tubaha abigisha batandukanye, ariko uyu munsi ni isomo. Ntekereza ko abantu babwiriza cyane ngira ngo ku Ihumure TV babasa n'abagiye baba batiye batari benshi, ahubwo abigisha b'ijambo ry'Imana hamwe ushobora kugira ikibazo ukabaza, niho turi uyu munsi. Umupapa turi kumwe ari hategura inyigisho zikomeye, kuko ni umuprofeseri arimo arategura inyigisho zikomeye zizagirira benshi umumaro cyangwa se zizamara benshi amatsiko bagira, cyangwa se nanone batarasobanukiwe cyane cyane ubusobanuro bukenewe mu ijambo ry'Imana. Rero tugiye kongera tumwakire. Ubushize yari sa naho yari yagarutse cyane cyane mu bintu byinshi tuzagarukaho, anavuga ku nzoga. Uyu munsi rero turifuza ko tuza kumwakira noneho agatangira inyigisho nyirizina akantu ku kandi, aho umuntu wese yakwifuza no kumubaza ikibazo akamubaza. Ntekereza ko ibyo bintu bizagenda neza. Munyemere umwakire, nimara kumwakira hanyuma waze gukomeza, ntabwo ari umwanya wo kumubaza ibibazo kuko ni umwanya w'inyigisho. Data turagushimye, dushimiye abantu bose badukurikira ku Ihumure TV, abakoze subscribe tubasabye umugisha. N'uyu nguyu utarayikora subscribe ayikore tumusabye umugisha, nawe ukora like tumusabye umugisha, hanyuma utanga igitekerezo cyangwa ubaza ikibazo muri comment nawe tumusabye umugisha, hanyuma utanga inkunga ikomeye yo gusangiza abandi ibi biganiro nawe tumusabe umugisha. Data turakoze kugize neza kuko uyu mwanya w'agaciro uduhaye. Nyemerera rero umukozi wawe umwigisha Pascal ntabariwe ahubwo ashoboreshwe nawe, hanyuma abantu bose badukurikiye muri uyu mwanya ubaho umugisha, hanyuma uyu muronko cyangwa se uyu muyoboro w'Ihumure ushigikire kugira ngo benshi babashe gukira, bakira ubutumwa bwiza, bakira inkomezi, bakira Ihumure. Icyubahiro kibi cyawe kuko tunezejwe nawe, kandi mwuka w'Imana akaba agiye kuba kuri Pascal kugira ngo atambutse message ikwiriye mu gihe nk'iki.
icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje. Amen. Ni karibu rero Pascal, noneho tuze gukomeza n'inyigisho nyirizina uhawe umwanya kandi uhagije. Murakoze cyane Emmy, kandi barakoze n'abakunzi b'ijambo ry'Imana kuko babarihaye umwanya. Kandi ni nabyo igihe nk'iki ngiki Bibiliya yaravuze ngo abiki gihe akeneye ijambo ry'Imana. Hanyuma rero ubushize koko twari kumwe mu buryo bwari nka introduction cyangwa se iriburiro, kugira ngo tuvuge mu byo tuzajya tuganiraho mu buryo bwo kuba abantu bakwiriye kuba bakuze mu ijambo ry'Imana, cyane cyane yuko nyine ibyanditswe bitubwira mu Bakorosayi ibice bitatu, rwandiko Pawulo yandikiye Bakorosayi ibice bitatu ku murongo waho wa 16 avuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose, ngo mpugurane muri Zaburi n'ibindi n'ibihembano by'umwuka nk'uko handitse. Ariko icyo twari twatangiye ubushize tuvugaho nicyo turakomeza uyu munsi, kugira ngo noneho twinjire in deep cyangwa se twinjiremo neza ndani, ducukumbura tugaragaza amabanga ahishwe mu byanditswe byera ariyo Bibiliya, kandi ari naryo jambo rikwiriye kudukuza. Ubushize nababwiye yuko guhera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe ari ijambo rya Kristo, kandi niryo jambo ry'Imana. Kandi nk'uko nanone tubibona Bibiliya itubwira yuko ibyanditswe byera byose byahometswe n'Imana, nta na kimwe gikwiriye kujugunywa, nta na kimwe gikwiriye gutabwa cyangwa gukirwe ku ruhande. Ubwo tuba tugendeye muri bwa buryo kurwanya inyigisho zipfuye cyangwa se ziyobya zigisha abantu yuko isezerano rya kera ritatureba, ngo ahubwo ngo tukwiriye gukurikira abakino gihe ngo isezerano rishya. Ariko ntabwo ari byo. Imana ishimwe cyane rero kuko turongeye turagarutse. Mbasuhuza n'umwarimu umwigisha w'ijambo ry'Imana, kandi mumenyereye ni Pascal Dushimimana. Imana rero iduhana umugisha kuko nyine nk'uko tumenyeranye turongera tukinjiramo neza kandi dusangira nk'uko ijambo ritubwira ngo umwigisha n'umwishwa bakwiriye gusangira. Kuko nanjye mba ndahangaha niga, naho ndi umwigisha ariko namwe mutubereyo kugira ngo dufashanye, ndi umwigisha ariko namwe mukaba abigisha kuri njyewe, kandi ijambo ry'Imana tukarisangira nanjye rinyigisha namwe ribigisha. Imana ishimwe cyane. Twatangiriye agace kavuga ngo impaka cyangwa se ibibazo bikunze kuvuka mu madini atandukanye n'amatorero avuga ku bigendanye n'ibisindisha cyangwa se ibyo bamwe bashyira mu gatebo kamwe bakavuga ngo inzoga cyangwa se bakavuga ngo ibisembuye. Ibyo bintu rero ubushize nabwiye ngo tuzaza none tubyinjiramo turebe icyo Bibiliya ibivugaho, kandi koko nuko Bibiliya hari icyo yabivuzeho. Impamvu rero twateguye iki kiganiro nge mbitekereza hari umurongo nagendeyeho ndeba ibihe tumazemo igihe, cyane cyane ko abari abakozi b'Imana hari uburyo batandukiriye umurongo bashaka kwiyumvisha yuko bari barabangamiwe, ariko ibyo byazanywe n'ibihe turimo bya COVID-19 aho babonye insengero nyinshi ku isi zifunzwe ndetse hafi ya zose bitewe n'ibihe twari turimo, uburyo kugira ngo twirinde kwanduzanya no ku buryo bwari bigoranye kugira ngo habeho gukontrola cyangwa se kugenzura iki cyorezo mu baturage batuye isi. Hanyuma babonye insengero zifunze kiba nk'ikintu kigitangaza kitari kimenyerewe, kandi koko ni ntabwo byari byarigeze bibaho, ariko byatumye bamwe b'abanyantege nke bahita bajya mu byo kwijandika mu byo bari bararetse. Baravuga ngo twari twarahombye, abandi bigishwa n'amakipe atandukanye cyangwa se amatsinda atandukanye ngo twari baracikanywe, hanyuma biyo biyahura mu nzoga zisindisha. Mpamvu mvuze ngo inzoga zisindisha, ubushize nasobanuye inzoga icyo ari cyo, mbabwira yuko nk'ahantu iwacu mu Rwanda inzoga ubundi ni ijambo rikoreshwa mu buryo bw'umuco. Ntabwo inzoga ari ibisembuye gusa, ahubwo inzoga ni ijambo rikoreshwa mu buryo bw'umuco, bishatse kuvuga ngo mu buryo umuntu agiye gusaba umugeni ntabwo agenda avuga ngo narimo nabazaniye imitobe, oya, uvuga yikore wazanye inzoga niyo yaba ari fanta cyangwa se niyo yaba ari imitobe idasembuye, bivuze ngo niyo yaba ari imitobe itabiteye cyangwa se niyo yaba ari ibigage bimeze ukuntu bisembuye cyangwa bidasembuye. Mu buryo bw'umuco dukoresha ijambo rimwe inzoga, uvuga ko inzoga nizo zisaba umukobwa, ntabwo ari imitobe isaba umukobwa. Icyo ni kimwe kandi tubyumvikanaho na benshi babashije kumva icyo kinyarwanda kukigorora neza. Hanyuma rero ubushize narababwiye nti noneho uyu munsi nk'abantu bashaka kujya bayoborwa n'ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana riratubwira iki kuri iki cyigisho cy'uno munsi?
narababwiye ngo turinjira mu buryo bwo gusesengura duhereye mu isezerano rya kera, aho tuzasoza tusoreza mu isezerano rishya ariryo duhagazemo, kuko isezerano rya kera ryari igicucu cy'ibyagombaga kuzasohozwa na Kristo waje mu isezerano rishya, cyangwa se icyo twita dispensation. Iyo nkoresheje termi yitwa dispensation, ni ukuvuga ngo mu ruhererekane rw'ibihe Kristo yaje muri dispensation ya gatandatu, bivuga ngo hari ayandi ma dispensation atanu yari amaze guhita. Dispensation nta kuntu wavuga mu Kinyarwanda cyumvikana uretse kuvuga ko ni uruhererekane rw'ibihe, ariko dispensation nk'umwimerere ijambo rimwe ni igihe runaka cyabayeho, habaye igihe cya Adamu, Adamu na Eva mu gihe cyabo n'urubyaro rwabo, ikaba ari yagaragaye dispensation ya mbere, ariko iyo nzo gukomeza kubibabwira babwira ya kabiri nayo igihe yatangiriye n'igihe yarangiriye, ya gatatu ubwo ngeze ku ya gatatu tuba tugeze ku munara w'Ibabeli, buriya buzima abantu bari bameze bate, hanyuma yagera ku ya kane mba ngeze ku gihe cya Aburahamu, ubuzima bwa Aburahamu ahabwa amasezerano ndetse n'urubyaro rwe n'abamukomotseho, uriya buzima kurinda ugera kuri ku gihe cyabaye Yakobo no kujyanwa muri Egiputa, buriya ni dispensation ya kane. Dispensation ya gatanu iza, ariko nzabyigisha n'undi tuzakomeza kubisobanura, iza ku gihe cya Mose, cyangwa se igihe cya Mose nyine, igihe cya Mose kigizwe buriya dispensation ya gatanu, cyangwa se igihe cya gatanu. Gusa hagati ya dispensation ya gatanu n'igihe cya Kristo ariyo dispensation ya gatandatu, tubonamo ikindi gihe twita temps de silence, cyangwa se igihe cyo guceceka ariko kitangana na dispensation. Hajemo igihe cyo guceceka aho ibintu byari byacecetse, Kristo yagiye kuza ibintu byaracecetse. Uwavuga nka cyo nagiye avuga ati ubutumwa bwiza bwari bwaratuje, ibintu byo kuvuga Imana bisa nkaho byasinziriye. Kristo yaje yavutse mu gihe ibintu babaga nkaho babikize mu isanduku yo kubika, bafite ibintu by'amabanga y'Uwiteka n'ibizababaho, ariko mu by'ukuri yaje ibintu byaracecetse byamaze imyaka 400 isagaho gatoya Kristo ajya yaza. Ibyo ntabwo ari byo tuje kwigaho, turi kwiga ku bigendanye n'iki, n'ibisindisha cyangwa se ibihiye, bamwe niko babyita, abandi bati ni inzoga zisembuye. Noneho rero narabwiye ngo tuzahera mu isezerano rya kera twinjire mu isezerano rishya, aho tuzabona icyo ijambo ry'Imana bivugaho. Turinjira mu gitabo cyo kubara, ariko mbere yuko twinjira mu gitabo cyo kubara, njya mbwira abantu nkababwira ngo mujye mumenya uko ijambo ry'Imana ryigwa, kuko hari uzaza hano ari kubwiriza, wowe ugire ngo ari kwigisha, hari uzaza hano ari guhanura, wowe ugire ngo ari kubwiriza, hari ushobora kuzaza hano ari kubwiriza ubutumwa, wowe ugire ngo ari guhanura, cyangwa se ugire ngo ari kwigisha. Ayo ma etape yose mvuze uko agera kuri atanu tuyabona mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ryo muri Efeso, cyangwa se muri Efeso. Reka tuhasome kugira ngo abantu bajye bamenye ko ibintu bitandukana, kuko umwigisha hari byo bizamo niyo yaba atabiteguye, ariko kuko hazamo no guhugura bikaba ngombwa yuko ijambo ry'Imana rikwiriye kuba muri twebwe koko rigwiriye rifite ubwenge bwose, nkuko nababwiye ngo mubisange mu itorero mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ry'Ikolosayi mu bice bitatu ku murongo wa 16. Noneho reka dusome mu Efeso ibice byaho bine ku murongo turahera kuri 11. Ni mirongo mike cyane, turageza hepfo gatoya kugira ngo usome ijambo ry'Imana ajye abashe kumenya uko za ministeri zubatse. Haranditse ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, n'abandi kuba abungeri n'abigisha. Ni ministeri eshanu. Iyo mvuze ngo aha bamwe kuba intumwa ze, iyo ni ministeri imwe yo kuba intumwa. Hanyuma hakaza indi ya kabiri ngo n'abandi kuba abahanuzi, ukuvuga ngo hari na ministeri ya gihanuzi, niko Kristo yasize ibintu. Hanyuma hakaza n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, iyo ni ministeri ya gatatu, kuba ababwiriza butumwa bwiza. Hanyuma ministeri ya kane havuga ngo n'abandi kuba abungeri. Iyo tuvuze abungeri uhita wumva yuko harimo n'abashumba, niyo uhita wumva abungeri nibo bashumba, ariko nubwo dushobora kubakategorizamo ngo nk'ibyiciro runaka, ugasanga bamwe baravuze ngo ngewe ngo ndi revera, undi ngo ni umushumba mutoya, abandi ngo ni abashumba bakuru, bitewe n'uko icyo nakwita administration ya buri torero yagiye yoruganiza ibintu byayo, kuko hari abatagira abarevera, hari n'abatagira ababishopu, ariko bose bari muri sisiteme y'abashumba cyangwa se ya gishumba, ariyo twise abungeri. Noneho akazana ministeri ya gatanu ariyo bita navuze ngo n'abigisha, ariyo ya nyuma.
izo ministeri uko ari eshanu rero nizo zubatse itorero kandi ni nazo zikwiriye kurikuza naho tubona hamwe bigenda bipfa bakabitwara mu buryo budakwiriye cyangwa se bakabicurika cyangwa abandi bakabiyobora nabi cyangwa abandi bakabiyobora bigendeye ku kikundamu zabo ariko mu by'ukuri ministeri zubatse muri ubwo buzima nizo zibasha gukuza itorero ni ukuvuga ngo umuhanuzi abamo akamubwiriza butumwa hakaba umwigisha hakaba ndetse n'umwungeri ndetse na nabanga batwavuze twavuze intumwa hakaza abahanuzi hakaza ababwiriza butumwa hakaza bungeri hakaza na bigisha ariko ntabwo bitangaje yuko ushobora kubona umwigisha aturutse muri abangaba muri ministeri zo hejuru navuze ishobora kuba umuhanuzi n'umwigisha ibyo ngibyo ni ibintu bishoboka ariko dutanga umurongo w'ijambo ry'Imana kugira ngo abantu bashe gusobanukirwa byimbitse bamenye neza uko Bibiliya ituyobora Imana ishimwe cyane rero reka tugaruke aho twari turi muri cya gitabo navuze cyangwa se cya gika cyacu aho twavuze ko tugomba kwinjira mu gitabo cyo kubara ibice byaho ni ibice bitandatu nibyo biraduha umurongo ngenderwaho y'ibyo twavuze ubushize kugira ngo abantu bashe kubyumva kuko ubushize ntago twabumbuye ijambo ry'Imana nka Bibiliya ngo dusome twavuze mu ncamake ibyo tugiye kuzavugaho ari ubwo kwari kugira ngo wowe ukunda gukurikira ikiganiro nk'iki ngiki ubutaha uzakurikire umenye aho twari turi hanyuma umenye naho uzakurikizaho bityo tubashe kujyanamo neza Imana ishimwe cyane twageze mu gitabo cyo kubara ndasoma mu bice byaho bitandatu kugira ngo tubanze twumve ibi bintu turi kwigaho bigendanye n'ibisindisha bisembuye ariho bamwe bajya bajya impaka n'ukuri hajya hagibwaho impaka nyinshi bakavuga bamwe ngo twege baraduhohotera ngo twagombye ngo kujya tunywa ngo tukirinda gusinda cyangwa tukirinda gukunywa nyinshi abandi bati twebwe rero ntacyo bidutwaye twebwe wacu nta kibi kirimo ntago nta tegeko ritubuza kunywa agahiye niko babibesha babivuga izo mpaka zatumye mpaguruka kugira ngo twige ijambo ry'Imana ribivugaho iki kandi nawe nkagukumbuza nkavuga nti niba uri umuntu ukunda Imana ukabukunda amabwiriza y'Imana ukabukunda amategeko y'Imana ukabona unayubahiriza wagombye kuyoborwa na Bibiliya ibindi byose bishobora guturuka ku mpande wagombye kumenya ko ari irari ry'abana b'abantu bagiye bishyiriraho kugira ngo babashe kwihesha amahoro cyangwa se babashe kugira gute hari ababikora kugira ngo babashe kugira abarokore benshi cyangwa se witwa ngo n'abakristo benshi cyangwa se militide nyinshi y'abantu hari ababikora kugira ngo babashe kugwiza abantu benshi bati twebwe hano ibindi ntabwo bibujijwe n'abantu kandi ubushize n'ababwiye ngo mumenye ko aya madini n'amatorero ashyirwaho hari amwe agiye afite ibyahuje agahuza amadoctrine ubwo nicyo nakwita amahame mu kinyarwanda mu rurimi rw'ikinyarwanda agahuza amadoctrine ariko ugasanga ntahuje amadiscipline itorero rero cyangwa idini rishyiraho discipline izariyobora icyo nakwita ngo ni umurongo ngenderwaho w'iryo torero uko rikwiye kuzayoborwa ariko hari igihe usanga amadini n'amatorero atarigishije abakristo kuvangura amadoctrine n'amadiscipline ugasanga bamwe baravuga ngo twebwe iwacu ngo ubundi ngo twebwe ngo dupfa yuko batubwira ngo duhoze ibitambaro mu mutwe none se ko ari discipline y'iryo torero uraburana uragira niba utabishoboye wagombye kujyaho hakubuhoye kuko muri kristo yesu tugomba kubohoka kuko agakiza ntabwo ari igitambaro ahubwo iyo ni discipline yatumye bashyizeho kugira ngo bakunde kugendera muri uwo murongo abandi bati rero twebwe batubuze ipantaro kandi turi abagore kandi twebwe tukumva ntacyo bidutwaye wagombye kugenda gute kujyaho wumva bishoboka ntabwo bizakubuza gukizwa cyangwa se guhagarara mu murongo ukwiriye kuko agakiza n'ipantaro n'ibiki n'imico y'abantu nuko ibyo ngibyo ushobora kubivanga rimwe na rimwe kagukura mu murongo cyangwa ukajya uba mu murongo ariko utabohotse kandi ushobora gukizwa ufite ukuntu umeze abandi ngibyi bavuga byinshi cyane ariko ibyo ngibyo ngo byo gusokoza ibyo bitambaro by'imyambarire bimeze ukuntu mwagombye kumenya ko itorero rishyiraho discipline ni nko kuvuga ngo umurongo ngenderwaho yuko ibintu byabo byo kuzagenda ikindi kandi abantu batajya bamenya ubwo bitumye mbanza kukavugaho ikindi abantu batajya bamenya nuko iyo ugize gutya ukonona cyangwa se ukica discipline y'itorero ukoreramo kuko Imana yemera itorero ukoreramo ko rikwiriye kukugenga kandi nawe ukemera kugengwa naryo iyo utagendeye mu mabwiriza yayo bikubera icyaha kuko wamaze kugira gute kwemera kuzayoborwa muri iyo leadership yabo ibyo ngibyo tuzabivugaho mu buryo butomoye
kandi nicyo tubararikira none kuko izi nyigisho zizajya zihoraho kuko tuzanga kugira ngo duhugurane hanyuma abantu babashe gukura mu ijambo ry'Imana. Turaje rero reka dusome ubwo kwari kugira ngo ababumbura Bibiliya bafite Bibiliya hafi babumbure mu gitabo cyo kubara ibice byaho ni bitandatu. Turasoma ku murongo wa mbere tugeze hafi 12 cyangwa na 13. Aranditse ngo Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli uti umugabo cyangwa umugore niyirobanurisha mu bandi guhiga umuhigo wo kuba umunaziri ngo yiyereze Uwiteka yitandukanye na vino n'ibisindisha bindi ntakanywe umushari wa vino cyangwa w'igisindisha kandi ntakanywe ibyo kunywa by'uburyo bwose byaturutse mu nzabibu ntakarye inzabibu mbisi cyangwa zumye mu minsi yose y'ubunaziri bwe ntakarye ikintu cyose cyavuye ku muzabibu naho kaba kabuto k'imbere y'inzabibu cyangwa igishari cyangwa igishishwa cyayo. Ku murongo wa gatanu mu minsi yose y'umuhigo w'ubunaziri bwe icyuma cyogosha ntikikagere ku mutwe we iminsi yo kwera k'Uwiteka kwe itarashira abe uwera areke umusatsi we uhirimbire nitegeko rindi mu minsi yose yo kwera k'Uwiteka kwe ntakegere intumbi ntakihumanishe urupfu rwa se cyangwa rwa nyina cyangwa rwa mwene se cyangwa rwa mushiki we kuko kwiyereza Imana kwe kuri ku mutwe we. Ku murongo wa munani mu minsi y'ubunaziri bwe yose ahore ari uwerejwe Uwiteka. Ku murongo wa cyenda kandi nihagira umuntu upfa akanuka ari iruhande rwe akanduza kwera kwe aziyogosheshe ku munsi wo guhumanuka kwe umunsi wa karindwi abe ariho yiyogoshesha kuwa munani azane intungura ebyiri cyangwa ibyana by'inuma bibiri ku muryango w'ihema ry'ibonaniro abihe umutambyi maze umutambyi atambe kimweho igitambo gitambirwa ibyaha ikindi agitambeho igitambo cyoswa amuhongerere impongano y'icyaha ya ntumbi yamuzaniye amweze umutwe kuri uwo munsi. 12 umunaziri yongere yereze Uwiteka iminsi y'ubunaziri bwe azana umwana w'intama utaramara umwaka w'igitambo cyo gukuraho urubanza ariko iminsi yabanje ikaba ipfuye iki ipfuye ubusa kuko ubunaziri bwe bwahumanijwe. Imana ishimwe cyane, amen. Iki ni ikinyarwanda tubona muri Bibiliya yera isa nkaho benshi hano iwacu mu Rwanda bayisoma bakumva harimo ibintu bisa nka kinyarwanda gisa naho gikomeye ariko iyo twinjiye mu yindi Bibiliya biri ijambo ry'Imana ushobora no gusoma nihuta buri wese abasha kumva aya mategeko ukuntu yari aremereye umunaziri. Gatandatu mu gitabo cyitwa kubara cyangwa se ibarura haranditse ngo aho niwe naho nemeye ngombwa ko bibaye ngombwa ko ngiye gusoma kugira ngo twinjire mu kigisho neza. Uhoraho ategeka Musa kubwira Abisirayeli ati nihagira umugabo cyangwa umugore uhiga umuhigo wo kunyegurira kugira ngo abe umunaziri ntakanywe divayi n'izindi nzoga zose zisindisha cyangwa ibizikomokaho habe n'umutobe n'imizabibu habe n'umutobe w'imizabibu ntakarye n'imbuto mbisi cyangwa zumye z'imizabibu. Ku murongo wa kane igihe cyose azaba akiri umunaziri ntakagire icyo arya kivuye ku mizabibu naho kaba kabuto k'imbere cyangwa igishishwa ntakiyogosheshe imisatsi cyangwa ubwanwa igihe yahize kuba umunaziri kitarashira. Gutereka imisatsi n'ubwanwa ni ikimenyetso cy'uko yanyiyeguriye akaba umuziranenge. Ku murongo wa gatandatu muri icyo gihe cyose ntagomba kwegera intumbi kabone n'ubwo yaba iya se cyangwa iya nyina cyangwa y'umuvandimwe we kuko aba agifite cya kimenyetso cy'uko yanyiyeguriye.
ku murongo wa 8 igihe cyose azaba kiri umunaziri azaba nyeguriwe icyakora nihagira umuntu umupfira iruhande ku buryo butunguranye akamuhumanya ajya amara iminsi 7 abone kwiyogoshesha abe ahumanutse ku munsi wa 8 ajya ashyira umutambyi intungure 2 cyangwa inume 2 azimuhere ku muryango w'ihema ry'ibonaniro 11 imwe umutambyi ayitambeho igitambo cyo guhongerera ibyaha ikindi indi ayitambeho igitambo gikongorwa n'umuriro bityo abe ahumanuye uwo munaziri wahumanyijwe n'intumbi uwo munsi umutambyi atangaze ko uwo munaziri yongeye kunyiyegurira ku murongo wa 12 nuko uwo munaziri anyiyegurire bundi bushya atambise kurume y'intama itarengeje umwaka ibigitambo cyo guhongerera ibyaha igihe yamaze ari umunaziri imbere yo guhumana kizaba impfabusa shatse kuvuga ngo igihe yari yaramaze cyagihe cyose ari umunaziri imbere y'Imana kizaba kibaye impfabusa yongera atangire bundi bushya Imana idufashe kandi tugiye neza cyane hari ushobora kumva iri jambo akavuga ariko se ibyo biraza guhura hehe nibyo tugiye kwiga cyangwa se nk'ibyo twize ubushize ngiye nkakubwira ngo bifitanye isano cyane kuko ni naho bikomoka kuko muri iki cyigisho tuzabonamo iby'ubunaziri kuko ntabwo ushobora kumva iby'inzoga iby'ibisindisha iby'ibisembuye utinjiriye hehe mu cyigisho cyitwa ubunaziri impamvu twahereye ahangaha cyangwa se nk'umwigisha agomba guhera ahangaha nuko abakristo tuyoboye cyangwa se nanjye ni umukristo nanjye nyobowe abakristo benshi bazi ubunaziri ku mugabo umwe witwa Samsoni kuko ni wewe wagiye uvugwaho unigishwaho cyane mu madini n'amatorero atandukanye ariko abandi bakabasa nkaho batabavugaho ariko ndashaka kukubwira yuko itegeko ryagengaga abanaziri ryose ryari rimwe kandi aya mategeko ntabwo yapfuye gutorwa kuko yaturukaga mu mategeko ya Mose cyangwa se mu mategeko ya Musa mu byo twita Law Mosaic hanyuma niho hagaragayemo nanone ko iri tegeko ry'umugabo cyangwa umugore iyo yabaga yiyeguriye Imana mu buryo bwo kumunaziri tukabona amabwiriza yagombaga kumugenga hanyuma mbe mbakopejeho gatoya kimwe mu cyo tushobora kuzabona nako tuzanakibona nuko dukomba kumenya yuko tuzahuza ubunaziri butangirira mu isezerano rya kera tukabuhuza n'ubunaziri bwa kino gihe ese koko ubunaziri bwa kino gihe buriho ese burakwiye cyangwa ntago bukwiye ariko turacyari mu bunaziri bwa kera tubonye amwe mu mategeko yo gutoranya ku munaziri nari mbabwiye nti umunaziri yashoboraga kuba ari we wabyihitiyemo akavuga ngo ngewe niyeguriye kuba umunaziri w'Uwiteka ariko aya mabwiriza nayo yaramugengaga cyangwa aya mategeko hanyuma kandi hari ingero zifatika tubona z'abantu babaye abanaziri mu isezerano rya kera ariko mu by'ukuri atari uko babihisemo ahubwo byaravuzwe batari banabaho bikavugwa ku babyeyi babo umuntu kuvuga ngo umuntu ataravuka ahubwo bikavugwa ku mubyeyi wiwe Imana ishimwe cyane kuko aho bose ni ingero zifatika zishobora kuzatwigisha tuzabona n'abanaziri mu isezerano turabona n'abanaziri mu isezerano rya kera tukabona n'abanaziri mu isezerano rishya ariko amategeko akabamwe umunaziri yashoboraga kuba ari we rero wabihisemo nk'umuhigo cyo twita vœu yo kugira ngo azajye aziyegura Imana muri icyo gikorwa kandi nanone umunaziri yashoboraga kuba atabyihitiyemo ahubwo Imana yaramuvuzeho ubunaziri cyane cyane nk'uko Samson ari we bazi cyane kuko tumubona ubunaziri bwa Samson turabubona tukabona mu gitabo cy'abacamanza niwe wayikunze kugaragara benshi bagiye bafataho urugero cyangwa se intangarugero hanyuma rero tubonye amategeko agera muri atatu y'ingenzi turavuze ngo kuko Bibiliya yatubwiye aho twasomye handitse ngo umunaziri ntakanywe divayi cyangwa se vino n'izindi nzoga zose zisindisha ibyo twabibonye ubwo ni ku murongo wa 3 n'ukugeza ku murongo wa 4 ngo nibizikomokaho ngo n'imbuto n'imizabibu zaba mbisi ngo cyangwa zumye ngo ntakazirye nkuko tubibona ntabwo ari ku munaziri gusa impamvu mvuze ngo nkuko tubibona nuko hari n'abandi tubona ibintu bimeze nkabyo byari babujijwe tubibona ku bandi bantu bitwaga abatambyi bo mu isezerano rya kera ntabwo bari bemerewe no gufata kw'ibi bintu ariko se byagendaga gute gusa hariho gato cyane bari batandukaniyeho
uze kureba urambure mu gitabo cy'Abalewi ibice bya 10 ku murongo wa 9 usome ibyerekeranye n'ibyo abatambyi n'ibyo ukuntu byari bimeze urasanga ibi nabyo by'inzoga batari babyemerewe cyabikoze ku batambyi bo bitandukaniriye he ku batambyi bo bari batabyemerewe mu gihe bari mu murimo wa gitambyi ariko hanze mu gihe batari mu murimo wa gitambyi bashoboraga kuzinywa bagashoboraga gufata kuziyi bakanagira ariko umunaziri we nta na rimwe mu buzima bwiwe yabaga yemerewe kugira gute gufata kubisindisha cyangwa ku byo bise bibirimwe yagigaragaza ngo ni vino ariko nituzagera kwiga ikigisho gishobora kuzakurikiraho turi kwiga noneho vino nyamukuru vino ni iki cyo ngiye tuzakibona vino ni iki ubundi ese vino imeze ite se vino bamwe bice nko kwamwe bivuga cyangwa ntago bibamwe bice ariko ibyo nabyo tuzabireba umutambyi rero we yari yemerewe kuba yazifataho mu gihe atari mu gikorwa cya gitambyi cyangwa se mu murimo wa gitambyi ariko mu gihe ari mu murimo wa gitambyi ntabwo yarabyemerewe urebe mu barewe ibice 10 ku murongo w'9 manuru rahita ubibona umunaziri kandi uretse ibyo by'inzoga n'ibiki atari yemerewe kwegera cyangwa se kuba hafi yabyo cyangwa se no kubinywa turongera tukabona yuko icyuma cyogosha ntago cyakemerewe gukora ku mutwe we kogosha umusatsi cyangwa se kogosha ubwanwa oya ibyo ngibyo byari inditegeko rya ntakiyogoshesha umusatsi cyangwa ubwanwa igihe yahize kuba umunaziri kitarashira niko byanditswe bivuga igihe yahize kitari cyashira ntakiyogosheshe haraho bitwasomye muri bibiliya ngo umusatsi we ngo uhirimbire ahirimbize umusatsi ku mutwe ibyo nabyo dushobora kuzongera kusobanura impamvu irindi tegeko rya gatatu ngo ntagomba kwegera intumbi ubwo ngeze ku murongo wa gatandatu ntagomba kwegera intumbi ngo naho yabi yase ngo cyangwa iya nyina cyangwa iya muvandimwe cyangwa iya mushiki we ntabwo yagombaga kwegera iki intumbi ndukuvuga ngo umuntu wapfuye n'ikintu cyose cyapfuye ntabwo yari yemerewe kugira gute kukegera ngiyi itegeko rindi ryari rikomeye ku munaziri byari bibujijwe urongera ubisange hariya mu barebe 21 ku murongo w'10 urahita ubibona kugeza kuri 12 urabibonamo nanone uraza gusanga umunaziri turi kuvugaho yarari kuri haut degré cyangwa se kuri degré yo hejuru cyangwa se ku rwego ruri hejuru ruhanitse mu byerekeranye n'iki nuko wagereranye n'umutambyi nubwo umutambyi yagaragaraga mu mirimo ariko umunaziri nawe yagiraga ibintu akora ariko yagiraga n'impamvu zo gutoranywa mu gihe runaka kuko umunaziri duhere nko kuri Samusoni muzi byamubayeho umunaziri yatoranywaga mu mugambi w'Imana afite icyo agomba kuzakora cyane cyane yuko yagombaga kuzahagarara mu kimbo cy'uko ari uwerejwe uwiteka hanyuma akaba yabasha gusabira ubwoko bwa Isirayeli cyane ubwo ndavuga mu gihe cya kera niyo mpamvu nabwire ngo turaza kuza tuzabihuza n'igihe duhagazemo abantu bashe kumva umunaziri wa kera n'umunaziri wa kino gihe kuko ubunaziri ntabwo bwakuweho Imana ishimwe cyane noneho yashoboraga kubasabira mu gihe cy'ibyago cyangwa se mu gihe cy'intambara hanyuma ahagaze mu murongo neza uyu rero n'abari baratoranyije gutyo yari ku rwego rero ruhanitse yari uwo kubahwa ariko itekereza umuntu wari ufite kondisiyo nk'izi ngizi zikomeye zamugengaga aho tubonye ngo nihagire umuntu umupfira n'iruhande ngo pari accident cyangwa se mu buryo bw'impanuka bakaba yamupfira iruhande mu buryo bw'impanuka ngo bizagende ngo ajye amara iminsi irindwi ngo hanyuma ku munsi wa munani ngo ashyire umutambyi ngo inume ebyiri ngo zintungura ngo imibiye ngo y'igitambo ngo gikuraho ibyaha ngo indi be nayo ngo y'igitambo gikongorwa ngo hanyuma ngo namara gukora ibyo ngibyo ngo namara gukora ibyo ngo atambe ngo n'imfizi y'intama urumva ibyo bintu ngo nama urumva na agisida yabaye ni ikibazo cyavutse yuko hari umurambo wabonetse hafi yaho atuye noneho kuko uwo mwuka w'umurambo washobora kuba yabaye afekte kuri wo bikaba byamubereye iki kuba avumwe cyangwa se byamubereye iki kuba ahuye n'akaga noneho icyo gihe ngo yagombaga kugira gute akabasha kujya kwihumanura akoresheje ibyo bitambo byose mvuze uko bingana ku murongo wa 19 uje kuha nako ku murongo wa 11 mu bice 19 niho mu gitabo cyo kubara ubwo nabaye mbamba kopeje hirya muri cya gitabo cyo kubara mu bice 19 ku murongo wa 11 muraza mukahasanga aya magambo ameze gutyo ngaya amategeko yagombaga kugendera kuki ku munaziri noneho uwabasha kwibaza ubu bunaziri bwa kiriya gihe tutagendeye ku bacurika bibiri bakavuga ngo biriya bintu ngo byarebaga bariya ngo twe ntabwo bitureba twebwe turakuramo isura yihe
mu bunaziri nababwiye bw'igihe duhagazemo turakuramo icyigisho kivuga ngo iki niba umunaziri niyo yahuraga na accident yo kwihumanisha intumbi cyangwa se umurambo byarabaga ngombwa yuko abasha kujya kwihumanura ego hanyuma kandi ngo twabonye biriya bitubwiye ngo igihe cy'ubunaziri bwe cya mbere ngo icyo gihe kitwaga ko kibaye imfabusa akongera agatangira bundi bushyashya nuza gusoma ku murongo wa 13 hariya muri icyo bice bitandatu turi gusoma urasanga handitsemo ngo ushoje ubunaziri hari izindi kondisiyo zamugengaga ubushoje cyangwa se ngo ucyuye igihe mu bunaziri uraza gusanga hari izindi kondisiyo zamugengaga ngarutse inyuma gatoya hari icyo bamwe batajya bumva ngo bumve ubundi ubunaziri ni igiki ubunaziri ni iki ubundi ubunaziri ni ijambo rikomoka ku cyo twita mu gihe buriya bahita ngo ni Nazar ariko iryo jambo ry'igihe buriya ryitwa ngo Nazar cyangwa ngo kuvuga ngo ni Naziri bishatse kuvuga ngo uwiye kwiyegurira mu gifaransa ni so consacré kugira ukuntu wiyegurira runaka cyo kwiyegurira hano hari kwiyegurira Imana birumvikana kwa kwiyegurira Imana cyangwa se so séparer kugira abantu witandukanya nabo ukamenya yuko uri uwundi muntu udasanzwe cyangwa soutenir kubandi bakoresha iyo terme soutenir hari ibyo udashaka hari amabwiriza kugenga hari ama condition ugomba kugenderamo hari amabwiriza hari amatwara agomba kukugenga atandukanye n'ayagenga abandi bantu niyo mpamvu ijambo ry'ubunaziri twahereye kubigendanye no kubuzwa inzoga tukinjira mu bigendanye no kuyogoshesha imisatsi tukongera kubigendanye n'ikindi kimenyetso cyuko atagomba kwegera umurambo byari amategeko akomeye kuko abandi bo basanzwe ntacyo byari bibatwaye kuba yaba mu buzima bundi bumeze nk'uko abandi nyine n'abandi Imana ishimwe rero cyane ntabwo nje kwigisha ibigendanye n'usezeye ubunaziri kuko hari uwabibagamo yageraho akabisezera burundu ucyuye igihe nabwiye ngo muze kwisoma mu bice byaho icyo gice turi gusoma cya gatandatu ku murongo wa 13 kuko nawe yatambaga ibitambo bigaragaza yuko asezeye ku bunaziri burundu nyine bivuga ngo yashoboraga kugira gute agasohoka muri uwo murimo cyangwa se muri uwo muhigo yari yarahize akazana ikibo cy'imitsima idasembuwe n'udutsima tw'ifu y'ingezi tuvuganwe na Elayi murabisanga mu ijambo ry'Imana ngo n'udutsima dusangwa ngo n'amabango dusizeho amavuta ya Elayo ngo umutambyi ngo akabimushyira ngo hanyuma ngo wa munaziri ngo akiyogosheshereza ngo ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ngo akabanza kwiyogoshesha wa musatsi yabaga yarahirimbije ngo umusatsi we ngo hari ikimenyetso wakoreshwaga cyangwa se hari igitangaza kindi yahuriye ngo umusatsi we ngo utwikirwe mu muriro uri munsi ya cya gitambo cyuko ari amahoro yabaga yamaze kugira gute gutambwa umusatsi we utwikirwe munsi ya cya gitambo ni uvuga ngo yacyagicane mu gicaniro bashyire mu musatsi wiwe wa wundi bamaze kumwugusha kandi yegoshishije hehe ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ayo yari amategeko agenga iki abanaziri baza gusoma ku murongo wa 19 hepfo baraza kubibonaho abantu bakunda kwinjira mu ijambo ry'Imana bahereye mu muzi cyangwa se mu mvano yaho ibintu bikomoka none icyo navuga nk'icyitonderwa niba iby'ubunaziri byarafatwaga nk'ibintu byo kwitondera mu mategeko ya Mose waba warabyitoranyirije cyangwa se utarabyitoranyirije akaba byarashoboraga kuba ari impano umwisirayeli yitangiraga ubwiwe ku giti cyiwe cyangwa se nabyita ngo n'ubutagatifu icyo bita kwiyereza uwiteka bikaza bigafata intera iri kuyingayinga cyangwa se yegera iyo umutambyi mukuru tuzi yuko umutambyi mukuru ubwo tuzakomeza kubyigishaho cyangwa nk'abantu bagiye batuzi ahandi hantu tugenda twigisha inyigisho n'izi ngizi tuzi yuko umutambyi mukuru yari umuntu utoroshye yari umuntu uhanitse kandi tuzi ko umutambyi mukuru hariya mu gise cy'isezerano rya kera nawe yari ari mu isura ya Kristo wagombaga kuzaza mu gihe gikwiriye none uyu munaziri turamwumva gute mu mateka y'Abisirayeli tuhabona abanaziri benshi bamwe babona umwe abandi bakabona babiri abandi bakabona batatu ariko njye mbabwiye benshi bagiye barimo kuko hari n'abatavugiye bavugwa umubare wabo iyo twinjiye ku munaziri benshi bamenyereye witwa Samusoni wabaye umunaziri Samusoni yari mwene Manowa ubwo iyo mvuze ngo mwene Manowa maze ukuntu marayika w'iteka yagendereye ababyeyi biwe
akabanza kugenderera umugore manuwa yaza gutaha umugore akamubwira inkuru zo ni inkuru abantu benshi hanyuma manuwa ati rero noneho uwo muntu wakugendereye ndamushaka yongera tugenderere atubwira uko tuzafata uwo mwana uzavuka kubera yuko bari batarabyaye umwana n'umwe ariko kuri Samson ubwo ninjiye mu gitabo cy'abacamanza bice byaho 13 niho bigaragara cyane ku murongo wa 4 abasomyi b'ijambo ry'Imana baze ku bashobora kwinjira bakareba niho tubona bya Samson noneho harimo kuko ijambo ry'Imana tugambiriye kwigisha hangaha ni ijambo ry'Imana ricukura ryinjiramo ugashaka kwinjira muri deep kwinjira ni deep kugira ngo washe gusobanukirwa byinshi uyu nguyu uyu mugabo tuvuga Samson abantu benshi banazi bakunda kwigishwaho bazi ko ngo yagushijwe n'amaraya cyangwa se indaya yitwaga Delila mu byukuri we usanga ubunaziri yabubaye mu gihe kitari gito ariko usanga yara yamategeko menshi yarayononye cyangwa se yaragiye agongana n'ubuzima nk'imirambo kuba mu mirambo buryo butunguranye yabibaye mu gihe kinini kandi atarabyemerewe hanyuma sinibye imirambo gusa rabona ko yanageze n'ikindi cyaha kuko umunaziri yagombaga kuba intungane kuko Bibiliya yagiye ivuga bikeya uretse ari amabwiriza atatu y'ingenzi cyangwa nitubonye yijanditse mu byo ku banyamahanga aragenda yijandika mu banyamahanga ariyo mpamvu yagezeho ajyana muri za maraya ariko icyo navuga ngo cy'ingenzi cy'isomo ryo kwigirwamo umenye ko hariya nubwo yabibayemo umwuka w'ubunaziri warutaramuvaho ahubwo wamuvuyeho kuri finale wamuvuyeho kuri finali cyangwa se mu gika cya nyuma aho tubona yuko umwuka w'ubunaziri wamuvuyeho mu gihe yaramennye ibanga kuko abanyamahanga ntago bari bazi ibanga rihishe mu bunaziri niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo abayuda barusha abandi iki abantu benshi njya mbabwira nti mujye mwitonda abayuda barusha abandi iki Bibiliya y'Igifaransa zikavuga ngo ubu babitse les oracles de l'éternel bone byasezeranyijwe by'Uwiteka nibyo kuko barabibitse ngo kuko babitse byasezeranyijwe n'Uwiteka by'Uwiteka basi babitse byasezeranyijwe niko Bibiliya yabigaragaje ariko hari igihe tujya tuvuga abantu bamwe ntibashe kumva ariko kubera iki ese iryo banga y'umubanga twasezeranyijwe n'Uwiteka nayo kugenda tuvuga mu buryo buteme hari usanga umuntu atabitambutse mu buryo bukwiriye hakaba n'abandi bazi neza icyo bita kuba umunaziri ahagaze ari umunaziri akamenya uko agomba kubyitwaramo Samson yakoze amakosa agaragara menshi nta wari wunje kwigisha kuko ikigisho nabwiye ko tugambiriye kuzinjira kubisembuye cyangwa se ibihiye cyangwa se ibisindisha benshi iyo tugeze aha ngaha tugafata ubunaziri bwo mu isezerano rya kera tukabuza n'ubunaziri bwo mu isezerano rishya benshi bagiye ndabatubaza nkange bagiye bambaza ibibazo ngo none se ngo niba uri kwigisha ku by'inzoga nuko abantu bagombye kuzirinda nuko bakwiye kubyitwaramo ngo hariya ngo ikana yigarira yango Yesu yakoze iki aho ngaho tuzahagera kuko tugomba kuzigisha icyabaye hariya mu gitangaza nanababwire yuko ni cyo gitangaza cya mbere Yesu yakoze tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana nicyo gitangaza Yesu yakoze cya mbere cyo guhindura amazi divayi ariko tuzigisha nkeka ko ndetse ubutaha tuzatugigezemo tuzigisha neza by'umwimerere n'iki cyabaye hari ahantu byagenze bite ese kuko Yesu yahinduye amazi ayahindura inzoga ese ni divayi imeze gute ese Bibiliya icyo yanditse abantu bacyakira kimwe ese abantu babyumva kimwe cyane cyane ko na makuru abantu benshi bazi ndetse ababaswe n'ibihiye bo batagendeye kuko batazi Bibiliya batazi ijambo ry'Imana bivugaho abenshi bakunda kwitwaza uwo murongo ariko bakawutwara nabi mu buryo butari bwo aho ngaho tuzahagera umunaziri wa mbere mbabwiye rero turi kuvugaho ni Samson mvuga ngo uyu Samson nubwo yari umunaziri wahamagawe muri bwa buryo bwa mbere navuze ntabwo ari wari warabyiyeguriye nk'umuhigo ngo yarahigiye Imana ahubwo ni ubunaziri butamuturutseho ahubwo bwaturutse ku mugambi w'Imana kubera yuko Imana yari yaragendereye ababyeyi biwe nabwiye ngo avuka kwa Manowa muri famiye ubundi iyo bikurikiranye usanga ni mu muryango kwa Dani kandi Dani bazi yuko yavukaga muri ni mu gisekuru urumva kwa Yakobo mu gisekuru kwa Yakobo Dani yavugyarwaga na Biruha akaba yari umuja warashiri
kuzi ko Yakobo yabyaranye n'abagore be babiri akabyarana n'abakozi bo mu rugo cyangwa se abitwaga baja bo mu rugo babyaranye abana bagera kuri bane hanyuma Rasheli nawe abyara babiri hanyuma Leya nawe abyara abandi bana batandatu ndetse ubwo wabatanye akaba bana 12 hari bane bo kubaja hari na babiri bo kuri Rasheli hari nabandi batandatu bo kuri Leya hanyuma hakiyongeraho n'umwana w'umukobwa umwe wavutse nyuma witwa Dina waje ari umwana wa 13 nawe wabyawe na Leya bishatse kuvuga ngo abana ba Yakobo bose ni 13 abantu benshi bakunze kwivugira abahungu gusa nkuko Bibiliya yari bo yakunze kugaragaza imiryango ya Isirayeli abikomokaho ariko mu by'ukuri n'abana 13 kuko Dina bakunze kutamushyiramo kandi nawe yari umwana wa Yakobo ariko amasezerano nyine yaje kubana 12 imiryango 12 y'ubwoko bwa Isirayeli hanyuma uyu Samson akomoka kwa Manowa ariko Manowa niwe akaza mu rukiryi rwa kwande neza neza wakurikira ugasanga bituruka aturuka akomoka ari kwa Dani ye Imana ishimwe cyane undi munaziri ugaragara abantu benshi batanazi badakunze no kwinjiramo ari we nari nagambiri kugira ngo twigeho cyangwa se tumuvugeho akomoka kwa Elukana cyangwa se kwa Hana Hana uzwi cyane uzwi nk'umubyeyi nawe wayingumba igihe kinini atabyara hanyuma umugabo we nyine ni Elukana ndabivuze ariko igihe cyaje kugera Imana iramwibuka ubwo yajyaga gusaba Uwiteka Imana umwana hanyuma yajya gusaba Uwiteka Imana umwana Imana ikamwibuka murabyibuka neza yuko Bibiliya yabigaragaje ko umutambyi yari Eli ngo yamureba ngo iminwa ikomangana kandi ari gusenga afite umubabaro mwinshi n'agahinda ngo noneho ngo Eli we ngo agiye kubyanariza nk'umuntu ngo abyanariza abitekereza nabi ngo atekereza yuko ngo umugore yasinze hira nibwo yamubwiye amagambo akomeye namubwira ngo uzageza ryari ihira ryawe ngo isindwe ryawe uzageza ryari ariko yarambwiye ngo umuja wawe ntabwo nasinze dore ikibazo ahubwo mfite agahinda ko mu mutima nta nubwo ahise atomora kukanya ngo amubwire ngo hoya ngo umuntu aje gusaba umwana witeka ngo kuko mukeba wanye ngo nyina kumubyimba hoya yarambwiye ati mfite agahinda ku mutima kenda kumena umutima umutambyi arabyumva arambwira ati witeka agire gute agusubize icyo witeka Imana agusubize icyo icyakuzanye icyo ngiri cyo ku mutima wawe witeka Imana akigusubize uyu mugabo rero Elukana cyane reka mvuge ko uyu mubyeyi Ana Imana yaje kumugirira neza hanyuma imuha umwana witwa Samuel hari ibyagaragara nk'amakonfuzion akavuga ngo none se niba ubunaziri bwarabashaga kuba bwarateguwe na nyirabwo cyangwa se bukaba bwaratukaga ku mana ubunaziri bwo kuri Samuel bwaturutse kuri ndi kuko Bibiliya igaragaza ko ari umunaziri hari aho Bibiliya zimwe zanditse ngo Hana yaravuze ngo kuri verse 22 ubwo ninjiye mu gitabo cya mbere cya Samuel ku murongo wa 22 havuga ngo azaba umunaziri w'Uwiteka Uwiteka ryose aza umunazi w'iteka ryose yindi bibiri ikandika ivuga ngo agumeyo iminsi yose burundu ubwo tuba twakoresheje kwiga ubwo nakoresha ibiriya z'ikinyarwanda ariko ndashaka kukumenyesha yuko uyu munaziri Samuel bari batuye hariya Irama bamwe babahinnye iriya zina bakaba ngo ni Rama ariko ni Ramatayimu Sofimu niho bari batuye bakomoka nabo akomoka mu rukiryi rwo kwa Efraimu urumva Efraimu ni kwa Yosefu kuko muziko Yosefu nawe ari umuhungu wa Yakobo kandi muziko Efraimu yavukanaga na Manase kwa Yosefu ariko Elukana nawe yakomokaga hariya hehe kwa Efraimu ariko ibyo ndiho ni kuvuga kubigendanye n'iki ku bunaziri bwa Samuel kandi koko byarabaye Hana ngo agejeje igihe cyo gucutsa umwana nkuko yarahize umuhigo yuko azamujyana akaba akabuwiteka iminsi yose n'ubuzima bwiwe aragenda ajya guhigura umuhigo yari yarahize aramujyana ahigura umuhigo abahehe aba mu butambyi iminsi yose Samuel ni umunaziri w'intangarugero nyeka ko no mu minsi ishize nandi kubibwira abantu ndababwira ngo ujye mwitonda mumenye ko Samuel iyo twinje mu byanditswe byera tugacukumbura tugakaba tugashakisha twibaza impamvu Samuel uburi abukiranutse bungana kuri yagaragaje yabaye umunazi w'intangarugero kuko mu bunaziri bwiwe ntaho tubona yigeze yonona ibintu mu bunaziri bwa Samuel ntaho tubona ijambo ry'Imana ryamugaragayeho ari afite gukiranirwa tumubonamo gukiranuka iteka ryose kurinda nashaje
kurinda saza tumubonamo Samweli umukiranutsi. Mu Isezerano rya kera kandi uretse Samweli tubona Abunaziri, turongera tukabona mu gihe cy'umuhanuzi Amosi. Uwiteka yavuze ko ubwo Amosi ni mu Isezerano rya kera, harimo benshi bagira bakagira ngo yari namvuze Mose, hoya mvuze n'umuhanuzi Amosi mu gice cy'igitabo cy'umuhanuzi Amosi igice cya kabiri ku murongo wa 11 kugeza kuri 12. Uwiteka hari abandi Banaziri yavuze, hari Abanaziri bavugwa hariya, ndetse bibaye byiza reka tuhasome kugira ngo kuko hanze ko ari bake batabasha kubyumva, hari benshi batabasha kumenya izi nkuru. Umuhanuzi Amos mu gitabo cy'umuhanuzi Amos bice byaho bibiri dusome ku murongo waho wa 11 tugeze ku murongo wa 12. Aranditse ngo, kandi mu bahungu banyu nahagurukijemo abahanuzi, no mu basore banyu Abanaziri. Reka nsubiremo. Kandi mu bahungu banyu nahagurukijemo abahanuzi, no mu basore banyu Abanaziri. Mbese ikibazo kiraje, mbese si uko byabaye mwa Abisirayeli mwe? Ni ku Uwiteka baza. Kuri 12 handitse ngo, ariko mwanywesheje Abanaziri vino, mutegeka abahanuzi muti ntimugahanure. Kuri 13, dore ngiye kubashikamira nk'uko igare ryuzuwemo n'imiba rishikamira hasi. Haranditse ngo, dore ngiye kubashikamira nk'uko igare ryuzuwemo n'imiba rishikamira hasi. Kuri 14, kandi guhunga ntikuzashobokera abanyambaraga, n'umunyamaboko ntazabasha kwiyungura intege, n'intwari ntizizabasha kwikiza, n'umunyamuheto ntazabasha guhagarara, n'impayamaguru ntizirokora, n'ugendera ku ifarashi nawe ntazabasha kwikiza. Kuri 14, kandi intwari yo mu bakomeye uwo munsi izahunga yambaye ubusa. Ni ku Uwiteka avuga. Imana idufashe kandi tugire neza cyane. Ariko umurongo naringambiriyeho cyane cyane n'uyu murongo wa 11 handitse ngo 11 na 12, ngo kandi mu bahungu banyu nahagurukijemo abahanuzi, no mu basore banyu Abanaziri. Mbese siko byabaye mwa Abisirayeli mwe? Ni ku Uwiteka baza. Kuri 12 akavuga ngo, ariko mwanywesheje Abanaziri vino, mutegeka abahanuzi muti ntimugahanure. Mwumvishe yuko Abanaziri bari benshi n'abahanuzi bakaba benshi, ariko ibwiriza ni rimwe. Niba Uwiteka Imana yarabwibwa ku Isirayeli mu buzima bari bahagazemo ko Abanaziri bagombaga kuvugira ubwoko bw'Isirayeli, nyamara ngo Abanaziri mwabuhiye inzoga, ubwo ni mu yindi Bibiliya handitse ngo mwabuhiye inzoga, mu Bibiliya ijambo ry'Imana niko handitse. Abahanuzi nabo ngo mwababujije guhanura, ngo dore ngiye kubashikamira ngo nk'uko igare ryuzuyemo imiba rishikamira hasi. Bibiliya yindi iravuga ngo ngudure ngiye kubahonyora. Ubuhanuzi bwa Amosi bwasohoye muri za 722, aho habaye ikibazo ubwoko bwa Isirayeli bwari bwaranze kumvira Uwiteka Imana ya Isirayeli, ibateza Abashuri baraza bafata umurwa wa Samariya. Ni ukuvuga ngo ni intambara ubwoko bwa Isirayeli bwatsinzwemo muri 722 imbere ya Yesu Kristo byarabaye. Uwiteka Imana dufashe cyane, kuko niba tukomeza twongera kumva ibigendanye n'Ubunaziri, tukumva yuko kuba barabuhiye inzoga bari bakoze ibitandukanye n'itegeko Uwiteka Imana yari yaratanze. Uwiteka Imana dufashe kugira ngo tuzinjire mu gihe cyo gusobanura iby'isezerano rishya n'Ubunaziri uko bugaragaramo, ndetse mpamya ko bitazaba kera, tugomba kubizanamo kugira ngo abantu badacikanwa, hanyuma tuzahuza ibi bintu by'Ubunaziri bwo mu Isezerano rya kera,
buza bwari bushoreye ubunaziri bwo mu isezerano rishya. Hanyuma niho abakristo tugomba kubifatira umwanzuro tukavuga tuti ariko abakristo n'ubunaziri haraho bihurira. Bibiliya iratubwira mbaye mbakopeje ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge. Oya ntabwo turi abacu ngo twigenge. Nigeze mbwira abantu ndababwira ngo kuba umukristo hari icyo ugomba guhara, hari icyo ugomba kwigomwa. Umuntu umwe yageze atwigisha ari kutubwira ngo nanjye nemera kwigishwa naho nabo n'umwigisha nabwiye ko ninabwiye ko nemera kwigishwa. Aratubwira ati erega ati nubwo inzoga tutazima tereka inzoga ziraryoha. Ye ndamubwira nyuma mbwira abantu nanjye ntirega si nuko inzoga ziryoha cyangwa se zanabihaza nagira, ahubwo ye inzoga tubyemere nyima zinaryoha cyangwa se tuzemere cyangwa tutanazemerewe, ahubwo mu byaha abantu bose babikora bumva biryoshye. Ibyaha abantu bose babikora biryoshye, n'usambana sambana yumva ko ari byiza. Nuwiba yaronse akaronka ibyo yaragiye kwiba akabona arabizanye, itageti yaragambiriye kugeraho akabona yagezeho aranezerwa, yumva yesheje umuhigo yaragambiriye kugeraho. Nuroga yagambiriye kuroga umuntu akabona umugambi we yawugezeho, akabona yaratekinitse birakunze aranamuhitanye cyangwa se aramurwaje aramuzambije cyangwa se amuhinduye umuntu w'umusazi ku musozi, nabyo biramunezeza. Mu byaha bigira uko biryo, ariko hitwa mu byaha nyine, ni mu byaha. Noneho icyo ngambiriye kugira ngo tuzige n'abantu ni ukugira ngo abantu bashe kumva gusobanukirwa neza impaka bagira ngo ese ngo umuntu anyweye gakeya ngo aricyo byabitwaye, cyangwa se ngo umuntu ngo anyweye ntasinde ngo aricyo byabitwaye. Ibyo byose ni amatsiko mbararikiye ku kiganiro cy'ubutaha, ariko tuzabyinjiramo ibyo ngibyo twinjiye mu cyo twita vino ni iki, kugira ngo abantu bashe kumva vino ni iki. Hanyuma tuzaba tumaze kwinjira mu bunaziri bwo mu isezerano rishya, kuko ntabwo twabona mu isezerano rya kera tutabonye ubunaziri mu isezerano rishya. Niho tuzahuza ubunaziri mu isezerano rishya no mu isezerano turimo ubu ngubu. Nabwiye ngo turi muri dispensation ya gatandatu, aricyo gihe cy'ubuntu. Ubwo tuzazana ubwo bunaziri tubuhuze n'isezerano rishya duhagazemo, hanyuma tujye no gucenshura bya bibazo rero abantu bibaza ngo ariko ubu se umuntu anyweye ntasinde byahita, ese hari aho Bibiliya ivuga ngo ntukanywe n'inzoga cyangwa se ntukanazegere, hari aho se tuzabibona? Ye tubararikiye rero ubutaha. Imana ishimwe ibaho umugisha. Reka dusenge Imana kugira ngo dusoze icyuno munsi, kandi tunezerewe namwe n'Imana yabanye natwe. Gusa uretse ingero nabahaye zo mubona ziri mu isezerano rya kera, tuzabona abona ziri mu isezerano rishya bagiye neza. Data mu izina rya Yesu turagushimiye kuko uruwo kubahwa ntawuhanye nawe. Ni ijambo ryawe rikwiriye kuba muri twebwe rigwiriye rifite ubwenge bwose nk'uko ibyanditswe bitubwira. Ni ijambo ryawe rituruta ubukuru kandi ryatubatuye, kandi ryaratubwiye ngo umwana nabo baturamuzaba mubatuwe by'ukuri. Hanyuma kandi ngo namwe muzamenya ukuri kuko ukuri niko kuzaba batura, nk'uko muri Yohana handitse ibice byaho 8 ku murongo 32. Imana ishimwe kuko ugize neza kuko ari wibabanya natwe, kandi ugambiriye ku mugambi mwiza kuri twebwe kugira ngo ugere aho dukuru ugere naho dushyitsa. Reka tube bakuru mu ijambo ryawe, kandi uko dutekerera aba ariko tugira umwete wo kubitanga no kubiyoha. Icyubahiro cyawe kituganze kuri benshi bakunda ijambo ryawe, uturushirizeho guhamagara benshi kugira ngo ribe muri bo rigwiriye rifite ubwenge bwose, kandi ngo duhugurane izo mpano zose zikorane nk'uko Uwiteka watangije umurimo. Icyubahiro cyawe kituganze, urakoze mu izina rya Yesu Kristo. Amena.